Je nanone ikaze cyane kuri birakoreka amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Hari umuntu wigeze kumbwira n'umwe arabarenze ndumva atari bake wigeze kunsaba ko nazabasobanurira ku kijyanye n'amabara ya buje ugasanga se nimba ndi mu bihe ibi n'ibi nakoresha irihe bara murabizi ko zitandukanye hari iziba ari ubururu hari iziba ari icyatsi kibisi hari umweru hari nawo umenyerewe cyane uhuriweho n'abantu benshi cyane hari iziraza zisa na gold ubwo ibara nsigaje ni irihe hari umuhondo umutwe navuze ubwo ni amabara atandukanye noneho iyo wenda n'urugero ari nk'ibintu biri ku muntu kwa kundi umuntu avuga ati ngiye gukaraba iki ngiki nikureho ibi ngibi hari ibyo nababwiye bakoresha iriya mvange y'iriya miti irenze igera nko muri irindwi ahari hari n'igihe bivanga bikaba nk'umunani iyo ushaka nko kwikuraho ibintu bikuriho ibintu washyizweho ukoresha iriya mvange ariko bimwe nababwiye ushobora no gucana nka buji y'umweru iyo ari ibintu wikuraho nabona bishobora kuba bimaze igihe tuvuge nk'urugero iyo uguye nko mu cyondo hari igihe wihanagura ugakomeza ukagenda ariko muri make ntabwo kiba kigushizeho burya biba byiza ko ukaraba nizere ko mwumvise ibyo nashatse kuvuga urugero natanze ruba rwumvikana ni ukuvuga ngo uramutse wenda ni nk'ibintu washyizweho noneho ni urugero ukaba wakoresha ikintu runaka ngo ubyikuyeho ntabwo biba bivuyeho usa naho wihanaguye ibyondo hagasigara ico rya bya byondo ikiba cyavuyeho ni rya bara rya bya byondo ariko ico bya byondo byasize ku mubiri n'ubundi rirahasigara iyo utakarabye biba byiza rero iyo ugize ikintu ufata wenda nko mu gukaraba iyo ugize ibintu bitandukanye ufata mu gukaraba noneho ukikuraho ryaco bya byondo byagusizeho noneho ahangaha iyo ari nk'ibintu bikuraho nk'uko nabibabwiye ucana buji y'umweru hari ubwo ushobora kwandika nk'amazina yawe ku gapapuro wenda n'itariki yavukiyeho noneho ugacana na buji y'umweru noneho buji igashya na rwa rupapuro ubwo birumvikana birakomezanya noneho ukagenda ibyo bintu ukabijugunya muri make ubwo wikuyeho ibintu ibyo ari byo byose wasizwe bikugira uwo nguwo nyine bigutsikamira cyangwa se bituma nta n'ushobora kukwibuka abo mwarimu ufitanye gahunda bazisubika ibintu nk'ibyo cyangwa se n'ukubwiye ngo hari icyo ashobora kugufasha uyu munsi ejo ukabona yagiye ibintu nk'ibyo nyine abantu bakabaye bakuba iruhande bakabaye bagushyigikira ugasanga bose baragiye ubundi ni ibintu nk'ibyo nyine kwa kundi umuntu ushobora kujya guhura n'umuntu ntako utagize pe wakoze iyo bwabaga kumbi umunsi muhuriraho akaba ariwo munsi muherukaniraho menya na nimero ahita yishyira ku ruhande ukuntu akayiburoka ukoresha buji y'umweru kanakaraba iriya miti itandukanye nagiye mbabwira kandi murabizi ko ibi bintu bibakorera umuti hanyuma ikindi ntabwo ndibuvuge amabara yose byatinda videwo ntiyazarangira rwose nzagenda mbivuga ibice nimwumva mushaka ko mbibakomereza muzabimbwira hanyuma nk'abantu bafite ibintu by'imanza hari abantu bahora mu manza erega hari ukuntu umuntu ushobora kumubwira uti nkora mu manza akavuga ati ariko z'ubundi uburana iki bibaho neza mwagize ngo hari uwifuza ko yahorana impaka yahora agaragara nk'udashobotse mu bandi hoya ntawe ubyifuza rero ho iyo uhorana ibintu by'imanza nababwiye uburyo bwinshi butandukanye bwo gukoresha igiti cya kera amamesa abatakibona mushobora gukoresha buji iri isa na gorude iriya buji ntabwo ari umuhondo iri bara rya zahabu ukurisa niko nazo zisa urazicana n'ugasenga ugasengera icyo kintu kiri mu buzima bwawe kikavamo uwo mwijima uri mu buzima bwawe
ukasohoka mu buzima bwawe bacana iriya buje bo ushobora gufata imwe ukayicana nk'iminsi itatu ntabwo ni ngombwa ngo uyicane umunsi umwe irangire wazibone sa gusa ni nko gucana iminsi irindwi kandi ko muzi yuko zira buje z'andi mabara yandi zihenda ntimubizi se zirahenda agapaki kazo kaba gahenda bo biterwa na nyiri ukuzigura hari ubu ushobora kujya muri alimentation bamubwira igiciro akumva biroroshye harimo n'undi rero biba bigoye hanyuma rero guhera ko bikorwa iminsi irindwi ushobora kuzicana iminsi irindwi ushobora kugenda ushobora nko mu minsi irindwi ushobora gucanamo buje ebyiri cyangwa bitewe n'ubushobozi ugacanamo imwe yonyine iz'umweru kuri bya bindi navuze byo kwandika amazina ku gapapuro n'amatariki umuntu yavukiyeho umunsi wabyo nyine niba uhisemo gucana imwe akaba ariyo yonyine uzakoresha iminsi irindwi ni ka gapapuro kamutegura kuko na buje ibiteretse kuri ka gapapuro ni imwe hanyuma wahitamo gukoresha izitandukanye ubwo wakandika bitewe niba ari ku munsi wa mbere ushobora kwandika kane ariko uwa kabiri ushobora kwandika kane ariko niba ari imwe ahisemo gukoresha ukoresha kamwe konyine bikarangira hanyuma ku bakunze guhura n'ibintu by'imanza ni ugucana iriya buje bo basengera icyo kintu kikava mu buzima bwabo hanyuma ku bijyanye n'urukundo ahandi rucumbagira bimwe byahatari none ugashaka ko bisubira ku murongo hakoreshwa buji itukura ntabwo mbisoje ndabona videwo ishobora kuba ndende ndamutse mbabwiye aya mabara yose nzabisubukura ubutaha mwakoze kubana nanjye ukunze ibyo mbagezaho kora subscribe like na comment sharing no ku bandi ndabakunda cyane imana ibarinde mu kuyikoresha mu rukundo ushaka kwandika nk'amazina yawe kuri yo ega umuntu akoresha akantu gakunda ushaka gufata wenda nk'akantu k'agakanya kake gafoke ukandikaho amazina yawe nayo umukunzi wawe ubundi ukaturi igikundiro ukatura guhuza ukatura ubumwe ubundi igashya igashira yego bigaruka kuri gahunda cyangwa uko bitangaza mwakoze.